Igitondo cyiza we mukunzi wa Bwiza TV yabanye natwe dukurikira mu biganiro byacu bya buri munsi umaranye natwe imyaka igera ku munani kuko Bwiza imaze imyaka Bwiza TV imaze imyaka umunani irenga ndagushimiye cyane kandi mbaye ikaze none aha ngaha muri iki gitondo mbaye ikaze ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 7/2020 ibiro ni wa mwanya ngiye kugeza hamwe amakuru arimo avugwa hirya no hino amakuru akomeje kuvugwa n'abantu benshi cyangwa se amakuru agezweho nk'uko tubyita mbizera ko rero uri hamwe natwe niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel yacu nagusaba gukora subscribe ndetse ugakora no kuri kariya kazogera warangiza ugakora comment warangiza ugakora like ahanini nkaba nifuza ko mu byo wifuza wowe wahitamo ibyo wifuza ko twakugezaho cyane nk'inkuru wifuza kumva ibijyanye n'amafilime documentaire ibijyanye na n'ibiganiro wifuza kuri sije runaka nahawe rero nko kugira ngo uhitemo ibyo wifuza kuko ni wowe muyobozi ni wowe mutware niyo ni wowe ugomba kutubwira ibyo wifuza kugira ngo tukugire nawe udashobora kugira ikindi kinini ni uko iyo wifuza kugira ibiganiro wacisha kuri Bwiza TV nahawe kugira ngo tubigutambukirize niba wifuza kwamamaza ufite ibyo ushaka kwamamaza ubucuruzi bwawe activities zawe cyangwa se ibikorwa bya buri munsi Bwiza TV iri hano cyangwa se Bwiza .com iri hano kugira ngo bigufashe kugira ngo ubashe kugera aho aho utabasha kwigerera hose Bwiza agende hakugerere kugereze ibikorwa byawe kugerezeyo ubucuruzi bwawe ubashe kubona abakiriya ndetse ubashe kunguka rero ni wa mwanya nyine ngiye kugeza mu makuru aho inkuru iri kuvugwa cyane ni inkuru y'umugabo warasiwe mu karere ka Rubavu uyu mugabo ngo akaba yarashwe azwiho gucuruza urumogi amaze igihe kinini arucuruza aho yarasiwe rwose mu gicuku cy'ijoro ryashize ijoro rya 20 uyu mugabo yarashwe aho kugeza n'ubu ngubu akiri kumwe umurambo we cyangwa se umubiri we ukiri kumwe n'iriya mifuka y'urumogi yavuga ko mu ijoro ryakeye mu murenge wa Cyanza rwiho mu kagari ka Busugari umudugudu wa Bisizi harasiwe umuturage wari wikoreye urumogi ahita apfa uyu nguyu ngo yarashwe ahita apfa aho warashwe yitwa Karimu kari ku mutima Jean d'Amour imyaka 35 yaratuye nyine ngo muri uriya mudugudu wa Bisizi kandi yari afite abana 6 yabyaranye n'abagore 4 uyu mugabo rero akaba yarashwe azize gucuruza ibiyobyabwenge cyangwa se azize gucuruza urumogi nk'uko mubizi rero inzego z'umutekano z'u Rwanda zihora zivuga ko abantu badakwiye kwishora mu biyobyabwenge badakwiye no kubicuruza kuko ubwabyo ibiyobyabwenge byangiza nubwo byakwica ba nyirabyo ariko byica urubyiruko byangiza abaturage kuko unywa ibiyobyabwenge ntabwo aba akibasha kwitekereza ntaba akibasha kuba yabasha kugira icyo akora nubwo asigara ayobowe n'ibyo biyobyabwenge ari nayo mpamvu rero inzego z'umutekano cyangwa se inzego z'ubuyobozi zikunze gushyiramo imbaraga mu kurwanya ibyo bintu kandi twabwira ko noneho muri iki gihe cyo kurwanya ikwirakwira rya covid abantu badakwiye kuba bagenda bataha uburenganzira cyane ko muzi ko imipaka y'u Rwanda ifunzwe niba rero uyu mugabo yabashije kujya kwambuka akajya gucuruza ibiyobyabwenge bivuze ko nawe ubwe ashobora kuzana iki cyorezo cya covid-19 nk'uko nakomeje kukubwira rero ni uko Bwiza TV ibereho wowe kugira ngo ijye kugezaho amakuru udashobora kubona ahandi cyangwa se ibashe kugusomera amwe mu makuru ubu turi mu makuru ari kuvugwa hirya no hino amakuru ari kuvugwa muri iki gitondo aho noneho hari inkuru itangaje mu gihugu cya Liberia aho minisitiri abagore babiri barwanye bapfa minisitiri bikaba bivugwa rero ko polisi yo mu gace ka Lumer gaherereye muri Freetown mu murwa mukuru wa Sierra Leone iri gukora iperereza kihutira umugore witwa Mariamu yakoreye mugenzi we witwa Dorota Koroma nyuma yo kurwanira mu rugo rwa Dr. Robert Chakanda minisitiri wungirije muri guverinoma ya Sierra Leone ushinzwe igenamigambi n'iterambere ry'ubukungu iyi ni inkuru idasanzwe navuga ko ari muri itangaje yo kubona hari abagore bashobora kurwanira ubutegetsi cyangwa se ukarwanira minisitiri
abagore barwanye hafi kwicana bigeraho haza inzego z'umutekano kuza guhosha kino gikorwa bivuga ko uyu wakubiswe na mugenzi we we yasobanuye ko yarwanye n'uyu korona nyuma ikoroma nyuma yuko yari amwendereje amwibutsa uko bari barwanye mu kwezi gushize bivuze ko abo bagurwa barwanaga bitari ku nshuro ya mbere ahubwo byari ku nshuro ya kabiri none bapfa uyu mugabo ukomeye minisitiri ndetse akaba ari na docteur minisitiri ushinzwe igenamigambi muri minisiteri wungirije yayungirije muri minisiteri y'igenamigambi muri Liberia so ni ikintu gitangaje rero akenshi tumenyere ko ushobora gusubira mu makaritsiye ugasanga abantu barwana bapfa abagabo ariko abo noneho ni n'abantu bakomeye bapfa minisitiri bivuga ko ngo ku bijyanye rero n'ihohoterwa ashinjwa yavuze ko uyu nyine ukubise mugenzi we yavuze ko mugenzi we amubeshyera kuko nta bikomere yigeze amutera ubwo barwanaga akavuga ko yisize umushongi w'inyanya ku mubiri we agamije kumubeshyera ko yamukoreye ihohoterwa ni ikintu gitangaje rero uyu kandi yabwiye ikinyamakuru Politico ko kuva ku wa mbere w'icyumweru gishize afungiye kuri sitasiyo ya polisi ku itegeko ryatanzwe na minisitiri ku buryo nta mupolisi bifuza no kumwumva uyu rero uyu mugore ushinjwa gukora ihohoterwa yafunzwe yahise ajyanwa nyine kuri sitasiyo ya polisi aho nta muntu wemerewe kumusura ndetse na polisi ntabwo imwitayeho kuko itegeko ryatanzwe na minisitiri Indi nkuru itangaje ni inkuru yo mu gihugu cya Sudani aho uwahoze ari perezida wa Sudani Omar El Bashir umaze igihe kinini afunzeho umwaka washize yafunzwe bivuye ku izamuka ry'umugati aho uyu mugabo yari umugabo umaze imyaka myinshi ku butegetsi yari umwe mu baperezida bari bakuze cyane ku butegetsi ndetse yari yarashyiriweho n'impapuro na ICC zo kumuta muri yombi kubw'ibyaha by'inyokomuntu byakorewe mu ntara ya Darfur aho ICC yamushinjaga kuba ari inyuma y'ibyakorerwaga bamwe mu bantu bo muri iyi ntara uyu Omar Bashir yo yaje guhirikwa ku butegetsi bivuye ku izamuka ry'umugati aho abanyasudani barakaye bajya mu muhanda bibaza kuko bazi mu gihugu cya Sudani ni uko umugati ari ikintu gikomeye muri kiriya gihugu iyo umugati uzamutse cyangwa capati ikazamuka ubuzima buba bukomeye muri kiriya gihugu cya Sudani ubwo rero igiciro cy'umugati cyazamukaga kikikuba ndetse kugera kuri gatatu abanyasudani bahise bajya mu muhanda bamagana izamuka ry'iki giciro basaba perezida wabo kugaruka ko uyu mugati wagabanuka cyangwa se akava ku butegetsi yaje kurangira uyu mugabo ahiritswe n'abaturage ajyaho ubutegetsi aho rero uyu mugabo byitezwe ko ashobora gukatirwa igihano cy'urupfu mbarara ko nta keza k'isi isi ibaho ukayinezerwa ariko bikarangira igukujeho uyu mugabo wo muri Sudani rero Bashir ubwe nawe ubwe yagiye ku butegetsi yakoze kudeta mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda ubu rero nawe ashobora guhabwa igihano cy'urupfu kandi uyu mugabo bivuga ko yagiye ahemukira abantu benshi cyane barimo abo bakoranye barimo n'abataravuga rumwe n'ubutegetsi bwe abenshi barishwe abandi barafungwa abandi barahunga kubera ko nyine batumvaga ibintu kimwe na bwo biravuga ko Omar Bashir wa Sudani nyine kuri uyu wa kabiri aratangira kuburanishwa n'inkiko zo muri iki gihugu ku byaha birimo bifitanye isano na kudeta yo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda aho mu gihe byagaragara ko hari uruhare yagizemo yahabwa igihano cy'urupfu ni ukuvuga mu gihe hari bugaragare ko muri uru rubanza rwo mu gihe hagaragaramo ko yagize uruhare muri ibi byaha uyu mugabo rwose ashobora guhabwa igihano cy'urupfu Bashir asanzwe ari muri gereza ku byaha bya ruswa ariko ashobora guhanishwa igihano cy'urupfu mu gihe yaba ahamwe n'uruhare muri ibi byaha bishya uyu mugabo w'imyaka mirongo ine n'itandatu akurikiranyweho bivuze rero ko uyu mugabo atorohewe nyuma yo kuva ku butegetsi ubundi yahise afatwa arafungwa kuri ubu akaba ashobora no guhabwa igihano cy'urupfu bitewe na kudeta yakoze aho bariganwa hamwe barimo abasirikare icumi n'abasivili batandatu barimo abahoze ari ba visi perezida be aribo Usman Taha na Bakir Hassan Saleh ndetse n'abari ba minisitiri na ba guverineri bose barashinjwa ko kuwa mirongo itatu kamena mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'icyenda bateguye kudeta ubwo igisirikare cyataga muri yombi abanyepolitike kigahagarika inteko ishinga amategeko ndetse n'izindi nzego za leta ndetse kigafunga n'ikibuga cy'indege
Iyi rero ni bimwe nyine mu bivugwa ku makuru ya Omar Bashir, aho Omar Bashir ashinjwa nyine kuba hari abantu nawe yahemukiye cyangwa se ibyaha yakoze bifitanye isano no guhirika ubutegetsi. Bashir icyo gihe yahise azamurwa mu ntera ahabwa ipeti rya jenerali ajya ku butegetsi, yamazeho imyaka 33 kugeza abokuweho kuwa 11 Mata umwaka ushize. Bikaba rero uyu mugabo akaba amaze umwaka umwe akuwe ku butegetsi, umwaka umwe n'amezi atatu akuwe ku butegetsi n'abaturage bamujijije iki umugati. Bivuze rero ko igihe umugati wazamukaga abantu bose kuko bakurikirana hafi bya politiki ndetse n'abasesenguzi ndetse natwe kuri bwiza twabivuzeho, tuvuga ko dukurikije agaciro k'umugati mu gihugu cya Sudani, dukurikije uburyo abaturage bawo bawufata nk'ikintu gikomeye, aho ushobora kugereranya umugati nk'amata mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se umugati igihe ibirayi byabivuze, bivuze ko nawe rero umugati cyari ikintu gikomeye, yari nk'urufunguzo ku buzima bwabo. Abaturage batiriwe niba umugati ukomeje kuzamuka nawe ntacyo uri gukora ku butegetsi, bahita bamukorera kudeta uyu mugabo avaho nabi, none ubu ari muri gereza. Yes, reka none ngaruke kugeza ku nkuru iri kuvugwa cyane, none inkuru ijyanye na lockdown cyangwa se n'abantu bongerewe guma mu rugo, aho ku munsi w'ejo Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yashyize abandi baturage cyangwa se indi midugudu muri guma mu rugo ndetse n'abandi bayigumishwamo. Ni itangazo rya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ryasinyweho na Professor Anastase Shyaka, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, aho iri gitangazo ryavuga ko imidugudu yo ku murenge wa Muhima hano muri Nyarugenge, umudugudu wa Tetero, umudugudu w'Indamusa ndetse n'umudugudu w'Ibiganda, aba bose bakaba bashyizwe muri guma mu rugo, batemerewe gusohoka ahubwo bagomba kuguma mu rugo kubera iki? Kubera kwirinda ikwirakwira y'icyorezo cya Covid-19. Ni kandi iri tangazo ryavuga ko umudugudu wa Kamabuye, kagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama, ndetse n'umudugudu wa Zuba, kagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama, umudugudu wa Nyenyeri, igice cyo hepfo y'umuhanda cy'amasibo 13, wa kagari ka Bwerankuri mu murenge wa Kigarama, aba nabo bagumishijwe muri guma mu rugo. Kandi tubibutse ko iyi guma mu rugo bashobora kuba imazemo hafi ukwezi kurenga, nanone baracyayirimo. Bakavuga ko rero abashinzwe umutekano n'inzego z'ibanze ari bagomba gufasha ubuyobozi kugira ngo iyi gahunda yo guma mu rugo yubahirizwe. Kandi tubibutse ko hari n'akagari, umudugudu umwe wo muri Kigali nawo wamaze gukurwa muri gahunda yo guma mu rugo, umudugudu wa Katobogo muri Kigali, akagari ka Kigali nawo wamaze gukurwa muri gahunda yo guma mu rugo. Bivuze ariko bitoroshye nahawe nahange kugira ngo twirinde icyorezo cya Covid-19 gikomeje gukwirakwira kandi kikaba gikomeje kuzengereza isi dutuye. Indi nkuru ni inkuru iri kuri bwiza.com, nayo ni inkuru nakubwira ko ukeneye kumenya. Ni inkuru ivuga ko uwahoze ari perezida w'inteko ishinga amategeko mu gihugu cy'u Burundi, Pascal Nyabenda, kuri ubu yamaze gutsindwa ku matora y'abasenateri. Uyu mugabo yatsinzwe ku munsi w'ejo ku matora yabaye ejo, ahubwo uwo bari bahanganye mu ishyaka rya SNL, ishyaka rya Agathon Rwasa, abasha kwegukana uyu mwanya. Ni inkuru ivuga rero ko kuri uyu wa mbere tariki ya 20 Nyakanga 2020 mu Burundi haba amatora y'abasenateri, aho bivugwa ko usibye mu ntara zimwe na zimwe habayemo nyine igisa n'iterabwoba nka Rumongi mu majyepfo y'Uburengerazuba bwa Bujumbura, umurwa mukuru Bukavu, ahandi amatora yateguwe mu mahoro, byavuye amatora by'agateganyo bitunguranye bikaba bigaragaza bidatunguranye nyine bikaba bigaragaza ko ishyaka n'ubundi riri ku butegetsi ariryo ryatsinze. Bivuze rero ko nta gishya kuko n'ubundi iri shyaka rya CNDD nk'uko riherutse gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu ari naryo ryatsinze mu matora y'abasenateri. Ariko ikirimo cyane gisa nk'aho kigize iyi nkuru gikomeje kuvugwa ni itsindwa ry'uwigeze kuyobora CNDD, ishyaka rya CNDD FDD, ndetse akaba yari na perezida kuko iyi manda aba bari gutorwa yari perezida uyu nguyu w'inteko ishinga amategeko Pascal Nyabenda akaba yatsinzwe aya matora, ahubwo umuyoboke wa CNL ishyaka rya Agathon Rwasa akaba ariwe wamaze kwegukana iyi ntsinzi. Bikaba rero ari ibintu bitangaje kumva ko wari perezida w'inteko ishinga amategeko yatsindwa, ni ibintu bidasanzwe cyane cyane tugendeye hano muri Afurika, ni ibintu biba bitumvikana ko umuntu uri usanga ategeka ashobora gutsindwa. Mu ntara yabanza nyine bw'u Burundi niho habaye gutorwa gukomeye muri aya matora, Pascal Nyabenda ahoze ari perezida wa CNDD FDD akaba na perezida ucyuye igihe w'inteko nyine ishinga amategeko yatsinzwe
mu bahutu n'uwari uhagarariye SNL. Nyine mu Burundi ho bafurikiza ibyaha n'amoko, aho uyu Pascal Nyabenda yarahagarariye abahutu n'uyu wasenyeye n'abakora mu bahutu bose biyemeza kujya muri Sena. Bizakurangira rero uyu nguyu wa SNL umuyoboke wa gato rwasa amukubise ishoti amutsinda nyine. Ashije guhitiramo andi mayasanga ku binyamakuru bitandukanye, ariko cyane nakubwira kujya kuri bwiza.com ndetse no kuri bwiza TV nzambasha tuzatubasha kujya gushyirira mu ncamake kugira ngo ubashe kuyumva cyangwa se kuyageraho bitakugoye udaciye mu zindi nzira nyinshi cyane. Ngayo rero nguko naho ku munsi w'ejo ho nzagaruka kubwira andi makuru azabari kuvuga mu gitondo, ariko na nimugoroba nkurarikire gukurikira andi makuru ari buze kugeraho, amakuru ari bubaza kuvugwa nyuma ya saa sita cyangwa se ku mugoroba. Nakagaruka rero wowe utarakora subscribe ikore, nawe nakubwira ko wakora subscribe ndetse ugakora kuri kariya kantu k'inzogera kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru. Ntukabure kuri Bwiza rero TV duhari kuganya. Kandi niba ufite andi makuru, niba ufite icyo wifuza ko twakugezaho, hari amakuru wifuza, hari ibiganiro wifuza ko twakugezaho, nawe niba hari icyo wifuza gutangaza tuhari ku bwawe. Wareba nimero ndetse na email biri hasi, ukatwandikira cyangwa se ukaduhamagara tukabasha kugusanga aho uri cyangwa tukabasha kugezaho amakuru wifuza.